ukaza wagira ngo ntabwenge mugire sinzi ibintu mutekereza mwebwe mumwanyarirwa ahini ntari amucyaro yabuze uko abigenza yabuze pfuna ruguru ntabwo abashije nawe uratoromye ugarutse hano mu mugi kucarana n'uyu nguyu wese uyu nguyu ko ari kwiga gusa kwiga imyuka uyu mucyaro nta myuka ibabi hayi haba yahari none ubusubona ari kuri gitira yuko kumwuka byaramo yababa we poste ndakeka nakwemeje pe ukabonye ko ikipe ikina nayo irenze uzi ko ari kujya ndeba akareba hasi kubera isoni jewe niba ari ibyo iyo proje avuga twakora jewe nawe nawe akashyiramo n'umukozi wo mu rugo umukorera ikumva iyo proje ntago iba sinyine ba nk'ibyo uvuga wenda yabavuga ati reka murundi reka nshaka uburyo mwica none mara kumwica bahita bavuga ko bagwanye na mugenzi wiwe arahita ahita mwica sekibi sekibi we sinyine ba nk'ibyo uvuga wenda yabavuga ati reka murundi reka nshaka uburyo mwica none mara kumwica bahita bavuga ko bagwanye na mugenzi wiwe arahita mwica kandi ariwe yabiteguye uko wabivuze je nzakure kubanza uzi unwe iyo biyeri yawe niyo brusheta ikuza ni ruyige ahubwo je nzamubwira ati ubu ndimo ndaza ndi hafi kubageraho nimbona ndi kwagara no telefone mitegira ate mite nyikuraho nyizimye mite negera mu buriri niryamire noneho uwe azavuza akajambo kazima kakanshimisha neza neza uwe azaguhamagara akubaza ati murundi ko ataraza ati ongera umuhamagara asange telefone yanje ntayi uri abije rero bose wanje no mukomo nundi munsi atazongera kugupangisha ikintu mukemere aya ntago nana cyemera kongwe wapi kabisa eh sisho shari mwiza bitese Eze bitese ko arakaye. Ariko kwandakariye ibi. Ngo ni ukubera mukuru hari aha ngaha gusa nta kindi gituma ndakarira bigeze aha. Eze bisomye. Uko mpa mbona utakinyitayeho sigaye uhereza mu makaye kugira ngo utavugana. Nase uri umwana ngo ngukorere icyo umwana ari bitaho. Ariko twakabaye tuganira. Ubwo twaganiraga n'ubundi by'urukundo rwacu. Njya kuri WhatsApp. Kwandikirane kuri WhatsApp se? Kwandikirane n'abandi nitete kwandikirana nanjye. Usabuze muganira nabo. Aho shoshoye reka kwigira nabi ko kuzisiko ngukunda. Yaka shoshoye. Kamaze. Ariko ndagukunda kandi nta n'ikibazo gihari. Nese Valentina akori mukuru wawe ubona nta kibazo kuganira gusa. Aga dusigaye tuganira gusa nta bindi bijya kure buri. Nose ko rwose nisubiyeho narabaye umwana mwiza ariko Tonny urakeka uzanshushanya kugeza ryari ariko nta kibazo iyo ndebye ubona ndi ikigoryo oya kandi uri mwiza ntabwenge ngira oya shaura kana keza shawe ngaho basi mbabarira twiyunge ubabarira iki wowe ariko Tonny hari ikintu utazi buriya bete yajyaga kumbwira akangura ukuntu uri inyamaswa agira ngo koko ni ukubeshya umva ko nta nyamaswa y'umuntu iba kuko narayibonye Ese Tonny urakeka wanshushanya ukwezi kumwe abiri atatu anatanu gakonda wanshushanya iminsi ibiri ariko ntiwanshushanya iminsi itatu ariko nta ngeso zindi mbi nize ese undi Valentine yaje gukora iki hano utekereza ko yaje gukora iki urakeka rero ntarawumvirije ibyo wavuze byose narabyumvishe wowe na Valentine ibyo mwapanze ndabizi ese nka wiyubwira Valentine ngo abeshye mama kwaje kwiga imyuga ubona rira de barya kiguhe mwuga ariko azubwenge Valentine no wamushyira mu imashini ikajya mupombera ubwenge mu mutwe ntago bwafata ariko nta n'ikibazo cya Valentine ari mu byukuri kandi ndabizi ndagukunda Tonny ngenda kwiyamye oya shabazi mabizo n'ukuri ndakuyamye hashiri wajuri ibyo ngibyo koko kuko kuratinya kuko kankubita iya baro babaye nkuko mbabaye ariko nawe ntabwo rwose warukwiye kunkubita gutyo
kandi ndi nshuti yawe rega ndagukunda nuko ndagukunda ntabwo ndi nshuti yawe Tonny naragukunze bihagije ako ntabwo yigeze ubimenya naguhaye umutima wanjye narakwiyeretse wese nta hantu nguhishe ako ntabwo yigeze ubimenya Tonny niki ntagukoreye ngikore ariko nyurwa sikuri ntashima ese buruza ryamana namukoranye kugeza ryara niyo myuga umwigisha niwo mwarimu we turyamana se ariko nta bindi bindi ngenderamo niba ukeneye kuryamana n'umuntu umusange ikindi kandi ndajya nkubwiza ukuri nudahagarika ibyo urimo njye kuva uyu munsi sinzongera kuryamana nawe kandi aho ujya varatina azakwegukana varatina azapfa cyangwa ujye muri gereza ibintu ni bibiri kicwa nande nange muvukana naho bigeze waryamanye nawe siko tuvukana hako nuko yero rukundo izo mpubutagize rero nange ntago nzasigira umenye ko ndarine nta mikino ngiye ariko ibyo byose nuko yero rukundo mu gihe wowe ari urwango kwicumura ariko nkunde yo salama mama meze bite ko mbona ibitekerezo bya kubanye byinshi kujya kuri byagenze Faustin Shanoneo tumva nazi kurundi gutekereza kabisa byagenze bite se siko umuntu yaza neza akanaguca utamubonye kandi ukamenye amaso Faustin ndagira ngo mbwire ko nkunda fofo ku buryo niyo njye ubwanjye na mufata afite uburozi shanago nakwemera ko ari wepe ntabwo nakwemera karibwo ntabwo nakwemera ngo ntegware wese ndabizi ntabwo byantungura ariko reka nkubwire ikindi gihe gito gusa kitari cyagera no kubyumwira bingahe ndaguhira ibimenyetso byose ukeneye nta bimenyetso wampa ngo mbibunge ko ndabiguhasa nta kimenyetso oya fose byonyine ako do man ubona kuba ndahangaha ari uguta umwanya ari ukubura ibyo nkora ejo ntabwo twari kumwe ntabwo twari kumwe bampamagara ngo njye no mu kazi nirese nuko ntakeneye amafaranga nuko ntakeneye kugira ibyo nishobora kujya nakora nagira nanjye aho ngera ase kubera ikindi hano ku buryo noneho utakizera ibyo nkubwira ntako nyine ntabwo byantunga Sinzi ukuntu Faustin umva rero nkubwire ndaguha ibimenyetso umva nongere mbikubwire ako ubundi ujye ubona urukundo nkunda fofu ase deo ubu byamarira iki kuva hano nkagenda ubushize naragenda garuka sibyo nkagenda nkajya mu kazi naramarayo n'amasegonda bati ngwi nushyingure deo yapfuye ha ibyo bintu by'ibyumva none sura bahangaha gute utari kumvikana n'umugore wanjye Faustin ukora rafiki yangu sana kabisa ariko sinumva ukuntu uri bube hano utumvikana n'umugore wanjye kugeze naho man je biri kunchanga n'icyo kintu cy'umutuma no gutinda hano n'ubwoba mfite bw'ibishobora kukubaho mvuye anga nta kintu kizamba Faustin ahubwo wi wambwira niba hari ikindi kibazo ufitanye na fofo tukicara tugakemura ntacyo mpana nawe ntaho mpurira nawe ariko njye w'imigamba gufiteho niyituma ntashobora kumvikana nawe niyo mpamvu nzabaho mwirinda kuko uko byagenda kose arashaka kumbanza kubera kabona ko namubereye ikibazo Faustin ndambiwe amagambo aho bigeze nkeneye ibimenyetso kuriya tore mu mirimo myiza bita kwa gazaru mu muryango ushinzwe cyane se wowe wimbwira nabi ndakubajije mbese nta muntu ujya ugiye nta pause umuntu agira ubu se umuntu ukora akazi ko mu rugo agira akaruhuko akaruhuko ko kagomba kuzamo kunye ntabwo igihe cyose imirimo yo mu rugo ibigiye okay. Niba nayikoze nayisoje hari ikindi uri bumbaze hano nta nubwo ibyo bindeba ujye ukora ibyo ushaka kandi no guteka natetse nta n'ikintu cyo guteka se ugiye gusubira guteka genda uneshyere ndo subira guteka ngo amatwi imve neza
kunywa ugiye kunekera agatoki kandi ushyiremo n'inyama zo munda ubiteke neso cyane ndumva ari byinshi kakubyuka agatoki n'inyama zo munda cyangwa n'inyama zo kugurukaho cyazo koko kwawe inyama se wazihaye ariko wagiye umenya kuciririza aho wavuye ntabwo ari mu cyaro ariko reka nkubaze Valentin agatugura kaza ubundi wowe kangahe mu cyaro wajyaga gatugo kangahe mu cyaro ari Hako wagiye ureka kwishyira hejuru eh uyu ugeze ikigero watangiye ugasamara ukigira umunyakigali nk'abandi bose ukadindiza amatako n'amaboko hari ukagiza ugenda nanitsi nzara ngo wazisingishe ngo bya bindi bita ngo verinier ngo nibiki byose ngo namayina warangiza ngo bagutekera gatogo agatogo so urakaza nanjye ubwanje maze imyaka ingahe nkora ngasindi ako gatogo singe mpfa kukagira ukumbonye ine nabyukora se inde wowe ko n'utagira umuceri nk'abandi byihorere Je ntabwo bikore. Inde? Wowe? Je mbikora? Wowe. Je kongwe. Ehe. Ariko ushobora kunzi igica hari. Je kongwe burandu umuntu ukomeye hano muri urugo. Utanekira ibyo nkubwiye. Nacyo umweru bimara hangaha. Nzakwirukanisha utaho giwanye wikoreye iki? Ariko Valentine. Gusa uza? Uza uzirukanisha kongwe agende n'igikapu nta cyumwera ari bumare ibintu biba bibangutse ntazi uko binye reka nkubwire buri Valentine wanyobeyeho buri ya boss wanyu ibintu twanyuranyemo n'igihe kubanye nabivuze n'ikindi n'urenzeho usibye nawe namushikiwe meranze yashatse kunyirukanisha boss wanjye aro arambira ati reka reka umukozi wanjye kongwe ntiyava mu rururu kwabanye kera cyane tukaburara tukabwirirwa twacanye mu bibi byinshi buriya twarababaranye twebwe twarababaye ubukwebwe narambaye karuvati ndagenda nkubitamo ncongo nambara costume ngewe ngo ushaka kunyirukanisha muri urugo ngiye kongwe none nta kintu ndi bugukorere ugiye kunyirukanisha none kugiye ubyemereye ko ngiye mfite ijambo muri urugo si impava dore mpagaze nemye ndabivuze kane nta n'ikintu na kimwe ngomba kugukorera wewe n'utabyikorera ubyihoreye cyangwa usuje kubirya muri restaurant ni ufite amafaranga mu cyaraso wundi wayakura he ubujumba niyo bikibeza baguha amafaranga yabo yo kujya kupfusha ubusa Kigali ushaka kuza kuwa Marina hanga aho gusa bimaze kukubyimbishura bisige bakunzi ba filime nyarwanda filime twa dutegereje turi benshi yasohotse this is my story nitwa Maureen Aline ni inshuti yanjye Stone na Pamela ni inshuti z'umugabo wanjye gusa Pamela ni best friend we uwo Pamela ari kubi wanjye we n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo ese nibikomeza gutya ndakora iki ko ndi kwiyumvana ko ndi gutekereza ibintu bibi cyane iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV nyarukira wibo wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana Yeah, I just say this is my story.